umva nkubwire umenye icyakuzanye ibyo kuzajya wirirwa ngaragoza agati ngo mabuja ngo gusenga ngo bibiliya sintenya bibiliya sintenya kuba ndirimba nta nubwo ntenya kuba ndi yakona nana yibukubita nayo bwayo bashyanawe gusa materano yagenze nzi simuze twafashijwe reka nkubwire mukobwa maze kurambirwa Sore muto ngada. Kandi barabivuze. Umushitsa gende. Umushitsa gende. Umushitsa gende. Nika mugire muko. Maze kurambirwa ibintu. Mana ari kumuniga ari kumuniga yeba ubuse bakize bigenze ne umuntu uve gusenga koko yababa we yababa Nibyo yarakirimo burayageze. Yabura yageze yageza akazi. Eh, bafite. Yeah, ubundi nta kintu abatwaye. No buri gukora wenyine. Buri hagiye yafuze. Ariko aracyabitunganye. Eh. Aracyarimo bitunganye. Nuko hanyuma sera uracyafite amavuta nka yayandi. Wagiraga amavuta ashaka. Usibye umunsi ntaje gusenga se ngo ndi mu materaniro. Wagize muri singerageza? Eh. Gose buriya. Ariko sharika nkubwire. Nanjye sigaye numva afite ibihe byiza sigaye senga nkumva agiye mu mbaraga ziteye ubwoba sigaye mfite ibihe byiza sigaye numva meze neza burya nta kintu cyiza nko kwigirira amavuta reka nkubwire rero iyo wagize amahirwe ukabona aya mavuta dufite kandi ukayabona uyakunze kandi ukayabona wamara kuyabona ukayajyamo hari abayabona ntibayagemo hari n'abayabona batayakunze barahari ujya ubabona njya mbabona reka nkubwire nka ba bandi urabona hari igihe umuntu avuga ngo afite amavuta ariko ajya kumva kumva iwe n'ibomba ari kumva ni umupagani kuva ngo yanyweye inzoga mbese ukibaza utaye amavuta afite ni umusinzi ari umusinzi aravuga nabi aratuka abana aratuka abakozi ibintu byose no mu rusengero no gutanga icyacu nyamugongo ndaye n'amavuta nyamugongo nayo mwicupa ntabwo ari ayo mwihembe yewe nicyo kintu ndishatse kukubwira rero ko aya mavuta dufite turimo aturimo ikintu ndi kukubwira kucyumva ayo mavuta dufite turimo kandi aturimo yego turimo n'ayaturimo ariko ibyo ni ijambo ibyo ni ijambo nta nubwo mperutse kukumva uvuga ubutumwa ahubwo ariko kari akana kanjye kamaze iminsi karwaye nzakakuzanira ariko nabonye gusa kari gusa nk'akororwa ariko nzakazana kabone gakure kaza ukuboko kw'imana oya nibyo ibyo ndi kukubwira rero buriya uri urimo mbwira iby'uriya mukobwa kariza ese nande zinagira ntabwo nibuke uriya mukobwa kariza uburyo yabayeho hari uburyo ushobora kumufashamo bitewe n'uburyo yabayeho wabyumvishe noneho ukaza ukabifatanya n'igihe cyiza azagira mu mikorere ye ariko nkurikije ukuntu mbyumva n'ukuntu mbibona mbona rwose umukozi w'imana mutameranye neza ibyo se nibyo utangiye kuko ikintu nshaka kubwira urabona hano hagati y'iwawe n'iwanjye harahirya si harimo inzu imwe ni inzu imwe irimo buriya rero abaturanyi aba baturanyi batubona tugenda abakureba batubona tugenda batubona inyuma bakabona ko turi abakirisitu
bakabona ko twambaye neza iyo magambo tangiye nayo bakabona ko twambaye neza bakabona ko dusa neza bakabona ko imana tuyikorera ariko abaturanye baha hafi kabiri aho tubana urya nicyo bisobanura igisonga aho tubana abo bantu tubana nabo nibo bantu bazi ubukristo bwacu urahagurutse urahagurutse ni umukozi w'imana ngo nzagire ko mpamagara urahagurutse umaze guhaguruka uragenda ugiye kureba karisa ariko uburyo uhagurutsemo ziriya mbaraga hagariza uwiteka izi mbaraga uhagurutsemo byose uri kuvuga ni ibiki izi mbaraga uhagurutsemo zikuri mu magambo ajimije ese ko ikiganiro gihise gihinduka oya ntabwo ari uguhinduka humura nago ikiganiro cyahindutse nagusobanuriye ko abantu bazi ubukristo bwacu buturimo ndetse na ya mavuta nyayo aturimo n'abantu tubana nabo n'abantu duturanye cyane cyane burya abandi baza nyuma wabyumvise buriya ubwira nawe uyu mwana abaturanye ahangaha tuba tubyumva reba ejo bundi numva uri kumutonganya ngo yagukereje muri korali ariko kuko warakererewe nabonye uzokererewe ariko si ibyo ngibyo uri kuvuga uri kubikura biriya bintu rwose reka rero nkubwire nimba ari ibintu ibyo utangiye njye sinjya nkunda amagambo y'abarokore ese ayo magambo uri kuzana nayo wirakara reka nkubwize ukuri njyewe nanga umuntu nca hirya n'ubundi reka nkubwire nari naravuze ko nta murokore uzongera kunzira hano mu rugo ayo magambo se utangiye kuzana nayo nutagenda n'abarokore se uzagenda n'abandi nzigendane ku giti cyabase ubwo se ibyo utangiye ni ibiki ngo gutukana ngo kuvuga wigeze ufata se wigeze umbona none se reka ibya kera tubyihure ubu mu kanya ibyo ukoreye uriya mwana wageze ngo niwe wari kubireba wenyine ese wageze ngo niwe wari kubyumva wenyine ibiki se namukoreye ntabwo maze kumukwanyumvise ntabwo maze kumuniga ntabwo maze kumukubita kumukubita ntabwo maze kumuniga erega wibagiwe usiga udakinze reka nkubwize ukuri ngusobanurire niba ushaka kuba umukristo nyawe tangirira iwawe abo mubana ukomereze ku baturanyi ndakubwiza ukuri iri jambo nkubwiye si iryanjye iri jambo nkubwiye ni iry'uwiteka gute wafasha gute wakubaha imana utazi nyamara hari abuze ahangaha utari gufasha umbona umaze kuniga uriya mwana umaze kumukuniga uriya mwuka ntabwo ari umwuka kuniga cyane nyine wibagiwe usiga udakinze nyine ego mbwira wigira ubwoba wigira ubwoba mbwira hari igihe wigira ubwoba uhana umwana yego hakazamo umujinya nyine ni nk'ako kantu konyine ariko nta kandi ako konyine buriya rero mu bigendanye no guhana nabwo hari uburyo uhanamo umuntu uhagurukanye umujinya kandi guhana ufite umujinya ibyo bintu imana ibyanga urunuka wabyumvise reka ngusomere muri zaburi igice cya gatanu umurongo wenda uwa mbere kugeza ku wa gatatu haranditse ngo uwiteka tegera ugutwi amagambo yanjye icyo cyo nshaka kukubwira dore ngo ibantu byanditse si njye wabyanditse uyu ni zaburi wabyanditse ariko abyandika nawe hari aho abikuye arandika ati uwiteka tegera ugutwi amagambo yanjye ndashaka ko ubaka akanya turimo yego wasoma iri jambo mvuze nawe urisome numara kurisoma wicuze muri wowe nyine uwiteka atega ugutwi amagambo yawe noneho dusenge dusoze murakoze dore ngano byanditse muri zaburi igice cya gatanu umurongo wa mbere
nushaka usome umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri soma nta kibazo nabyo wabyumvise byashoboka kuri amukobwa tukamuhamagara akazi tugasengana kumuhamagara kumuhamagara ndumva atari byo ntabwo ari byo none se siwe baruki nawe rega uri kumusaba imbabazi reka nkubwire yego reka nicare nicare rwose rwose imana imbabarire imana imbabarire sinzi ibintu byamfashe sinzi ibintu byamfashe nanjye biza ntabizi ndahinduka nari ndyamye ninjoro mbyuka mfite umunabi nkuka reka nkubwire imana nimbabare ufite umunabi mu izina rya Yesu reka nkubwire uranatukana se ntabwo ari gutukana gusa ndatukana ntazi ahantu biturutse nkanarwana ntazi ukuntu bije uyu mwana w'umukobwa yaragowe ndamutoteza nanjye nakicara nkayoberwa icyo nabaye abona ko noneho bangize n'umudiyakona nkabikora mvuye kudiyakona nkabikora mu murimo w'imana ngiye no kudiyakona reka niyo namaraga gusenga ngiye kuryama nkibuka ikosa yakoraga nabyukaga nkamutuka imana ikubabarire imana ni imana ni imbabare imana irakubabarira rwose imana imbabarire rwose urakoze cyane irakubabarira imana Umeze neza? Mana urakoze cyane sinakimana yaka icyubahiro urumva umeze ute? Mbwira urumva umeze ute? Urumva umeze neza? Yihanagura mu maso ndabona watutikanye yego no mu mpanga yego ehe cyane ngaho mbwira uko wimba kunsengera batangiye kunsengera mera nk'umuntu ukoreye uruntu rw'urutare ruremereye urutare ibyaha noneho numva nko mu mubiri no mu mutima numva hararangaye numva ku mubiri habaye nk'ahantu hafite imyenge numva ibintu biri kugenda bimeze nk'ibiri guturumbuka ukuntu biturumbuka numva akayaga ndumva nishimye ndumva ntuje ngaho uvuga ngo amena amena ubisubiremo amena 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 urakoze cyane yego nanjye ndabona uruhutse reka nkubwire imana iguhe umugisha murakoze cyane imana iguhe umugisha ubwo zamuye ikiganza imana iguhe umugisha imana iguhe umugisha ni ukuri buduhanze ishimwe cyane yego hanyuma ndifuza guhamagara Kariza Kariza akazana nawe nkamusaba imbabazi ukamusaba imbabazi uri ibintu byose wambwiraga nibyo reka ni uko nagiye nca hirya nkaca hirya ariko natukanaga nkava ku gusenga reka
nakubisa kariza nje rwo mu kubita da bibiri kujye wirira wirira urutangiye kumbwira ngo ugiye gusaba imbabazi kariza naramututse nkajya mukubita naramututse kandi nkabikora ngiye gusenga nkabikora mvuye gusenga nkabikora ngiye kurepeta nkabikora mvuye kurepeta urabona ko noneho bangize n'umudiyakona nkabikora mvuye kudiyakona nkabikora ngiye no kudiyakona reka niyo namaraga gusenga ngiye kuryama nkibuka ikosa yakoraga nabyukaga nkamutuka Imana ikubabarire. Imana ni Imana ni imbabare. Imana irakubabarira rwose. Imana imbabarire. Rwose wasaze cyane. Irakubabarira Imana. Ngabasa imbabazi Kariza. Muhamagare Kariza. Kare. Kariza. Karame. Wina mugi. Mbabarira n'Imana n'imbabarira ntabwo nakubereye umubyeyi mwiza ntabwo nakwereye imbuto ntabwo nakoze ibyo gukiranuka kuri wowe kare mbabarira Imana imbabarira kare urambabarira nta munsi wigeze wishima Hajana wigeze useka ku bwanjye mu mibyizi no ku cyumweru hose warariraga nta mucyo wigeze ubona mu maso yanjye nta jambo ryiza ryaturutse mu kanwa kanjye nkubwira imbere yawe nabaye umwijima mu myaka yose ubayeho kandi mbabarira n'Imana imbabarire kandi urambabarire urambabariye mana nawumbabariye mukozi w'imana ndi kukumva ni iki kindi nakora ngo imana imbabarire kumva aha yagukubise uzabyimbuka sibyo amarira yo azashira sibyo nizere ko mubabariye uramubabariye mukozi w'imana hari ikintu gisigaye ngo imana imbabarire reka ngire ikintu mbasaba gabanya amarira gato yego kare uyu ni umubyeyi wawe siko bimeze ngabanya umupfukame mwese umupfukame kereka mbonye amabuye hari mpfukamaho niho imana yareba umubabaro wanjye upfukama ntabwo mugiye gusa ntabwo mugiye guhanwa mugiye gusenga sibyo sibyo kare uranyemerera usenge yego kandi usenge cyane ku buryo numva mpagaze sibyo ngaho senga Kali. Kali.
wakwisura mu mirimo yawe nacyo aho genda ndagukunda ndagukunda ndagukunda